ikipe ya mbere ikomeye mu Rwanda kubera ubukaka n'ubushongore dushingiye ku mibare nta maranga mutima ni ikipe bita PR ndabisubiramo nemyo abafana ba PR muranyumva neza wasiri wasira fiti yakunda itimana fiti yakunda kreva fiti yakunda fiti yo nkunda kazungu akunda PR kazungu birazwi ni msemaji wa IPR sana sana nubunda zongera kazungu ni umuvugizi wa IPR umuvugizi wa PR kazungu umuvugizi wa PR ni Tony kazungu arakubwira ariko arimo byagateganyo kazungu wibuka ko kuva wava ntabwo barashyira mu bashyizeho Tony byagateganyo eh na gateganyo biranditswe rwose baranabivuze Tony kabanda ni byagateganyo ino Tony kabanda kamusubira ndabizi ni byagateganyo kazungu wakoreye PR uramusiza sebo Kazungu giye wakoreye PR n'ubutwe turacyakwita musemaji niba utari musemaji wa APR uri semaji la dunia cyangwa semaji wa mavubi Tonya mavubi na yambi Tonya radusekije to Zanzibar yabaga dusetsa cyane arasetsa cyane kabanga na gamati umwe hari abatinze wenda kuza ku meza ati harukirimo gutanga raporo tubifata gutyo mu gihe atinze umwe muri twebwe kumeza nk'abatanu batandatu badaraza ariko akaba utinda cyane kurusha mwese ni gute abantu bagiye kumeza saa saba umuntu akaza saa munani na kabanga ataba arimo gutanga raporo tubiganiro rero waravuze uti nari mvuze ni ngiye kubivuga nemeye ikipe ya mbere ikomeye mu Rwanda nta guca hirya nta kuzuyaza iby'amahoro ibya shampiyona birivugira yitwa Nyamukandagira mu kibuga ni wa mbere kuri ubu butaka bw'u Rwanda ukomeye ubu ngubu ubu kuri ubu butaka uyu mwaka numwe si babiri si batatu si bane numwe wenyine nishaka mvuge ngo ni bane reka mvuge bane bakomeye umukinnyi wa mbere ukomeye mu Rwanda ni Ruvumbu niwe uri ku mwanya wa mbere umukinnyi wa kabiri ukomeye ni Ruvumbu umukinnyi wa gatatu ukomeye ni Ruvumbu umukinnyi wa kane ukomeye ni Ruvumbu ndakubwira impamvu ebyiri zonyina impamvu ya mbere ara kwipa imyanya ine yose cyane ndakubwira impamvu ya ye na santima nimo narabifukuri ndakubwira impamvu abakinnyi bane ni kuva championa rwanda kuva championa rwanda yabaho kane ni boyka machine kuva championa rwanda yabaho kuva 95 natangira kureba nkandagije ikirenge cyanjye ku butaka bwiza bw'umugisha bw'u Rwanda ndagira ngo ngire ko umuntu bita Ruvumbu n'umuntu bita Fred Nayishimi wakinye Rwanda FC mu Burundi ufite uyu mwana bita Ndayishimi urimo kubica bigacika iburayi nibo bantu bateye kufurenye muri shampiyona sijya mu izamu nta wundi muntu urabikora icya kabiri icyo ni kimwe niwe muntu wa mbere ufite assist nyinshi iyi season kazungu agerageje kugaragaza uburyo bagiye bamufata ndagira ngo mbwire ngo West Kigali yamufashe igitego Rayon Sports yabonye kimwe n'icya Ruvumbu cya kufura ndagira ngo mbwire ngo Kiyovu Sport igitego kimwe banganyije na Rayon Kajya Kigali yatsinze kufura Frodoari yatsinze kufura Frodoari urabona Frodoari Frodoari nyamufashe Frodoari wamufashe assist igitego cy'umutwe cya Rayon ya Ruvumbu ndagira ngo nkubwire kandi kantu ka gatatu nsoza kuri Ruvumbu niwe mukinnyi wenyine amakipe yicara muri ntuza muri Rayon Technique kazu mashama kicara akavuga ngo Ruvumbu akina gutya turamukina gutya araca hatubigenze gutya Thierry Froje Shyorongi muri Rayon Technique nta wundi mukinnyi ajya avuga iyo bagiye gukina na Rayon turakina gutya uwo urakina gutya uyu niwe Elema Danje Gasogi AS Kigali Kiyovu Muku donc mu mitwe y'abatoza n'abantu bose n'abakinnyi bazi izina bita Ruvumbu hari irindi zina muzi mu Rwanda rikorerwa mission rimwe mushaka kumbwira etima hari iyo muzi mu yandi magambo umuntu bita Ruvumbu uwo muntu ntagereranywa fomi shingiye kuri ibyo mbabwiye APR ntigereranywa na makipe shingiye kuri ibyo mbabwiye wasiri ngibyo nta magambo menshi mvuga ariko nange nemera ko ubu ngubu ntago nibuye ngo departement ngo mu defenseur mwiza ngo nuyu ngo mediateur mwiza en general ubu tubuze ngo umukinnyi mwiza muri championnat y'u Rwanda n'amarushanwa yose n'ushaka kuya combining nange navuga ko Ruvumbu ari wa mbere ariko gese navuga ko ari uwa kabiri akaba uwa gatatu akaba n'uwa kane kugira ngo ubyumve abandi bari kure cyane oya n'uwa mbere yewe kugeza cyane icyo mvuga Ruvumbu ni umukinnyi ukomeye wakinnye mu makipe akomeye ni izina rikomeye ubwaryo kugira ngo azine mu Rwanda naho yanyuze ariko aho uyu munsi ntitumushakaho ibyo atari bubonere imbaraga
umutima urakunza ariko umubiri uranze ibihamvu mbivuga sezishize yaje muri retour Rayon Sport buri gikombe cya champion antari kwavuze ko Ruvumba ari watsinze hariho nana hari ugera ari ndumva ari Kevin eh ni Kevin watsinze kuri match ya Kigali nibyo shot rya kuri shot rya kuri nibyo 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 ubwiyo ni ubwiyo narinze ni agasoro urunuru rw'u shot rya kuri azo wakomeza ngo rekyo navugaga iyi sezo yarayitangiye biragaragara ko icyo Rayon Sport gishoboka yakora uretse ibyatungurana ari gushaka igikombe cy'amahoro ubwo rero nkabivugira ko match mazireba nabwo ngo ese aho ni dushaka ibintu Ruvumbu n'umuhanga cyane n'umupira ateye ahagaze aterukanze ubyo ryo sugira ko ashaka kwawumwa ariko kubera wenda imyaka n'imbaraga ze zigenda zigabanuka sicyo gituma no kumufata bishoboka agafatika kwa bakinyi bose bakomeye ku isi babatuma misi yo kubafata abakomeye bose bo ku isi Messi imyaka yose yamaze bamushyiraga abantu babiri bishoboka kandi agatsinda nta mukinyi ukomeye badashyiraho abakinyi batigaho uko byamera koze impamvu zindi kipe zitega ku bakinyi bakina nk'ikipe Rayon Sport igenda ku mukinyi umwe wo Ruvumbu tuvuga uzwi ariwe ukomeye nyine mu ikipe ariko yafashwe birangira Rayon Sport ishaka gutsindwa cyangwa ikanganya sinzi ko turi kumwe sinzi ko munyumva neza iyo afashwe ashoboye gufatwa gutsinda rero birashoboka cyangwa se kunganya bivuga ngo niba umufashe reka mvuge ngo Rayon Sport ntikina aho rero ntihagaragariza gukomera uwo mukinnyi ufata agafatika kuko abandi kumufata ntibibuza penalty abandi kumufata nibyo navuze ngo ejo bundi nubwo muhagira atatsinze igitego ariko ku bwanjye nabo nyarakinnye cyane atanga umusaruro kurusha Ruvumbu bose n'abakinnyi ngenderwaho polisi uyu munsi n'ubukinnyi nawe utekereza muhagire umufate polisi ntigutsinde ubwo rero twari kuganira kandi nawe icyo wavuga simpinga kuvuza ingingo zi cyane cyane amashyi zikomeye Ruvumbu aho niyo ndusho kumwemera buri wese uyu munsi iyo reyo iza gukina final na APR wari kubona Ruvumbu gusa ari cyo waruvuze kazo hariho kuri izi matches zisa nkaho zoroshye cyangwa se gukina match kuri match kuri match nawe bituma imbaraga zigenda zigabanuka uza kandi kantu gakomeye tema Rayon Sport idafite Ruvumbu ntiyagera imbere y'izamu yakina imyaka icumi itaragera imbere y'izamu byayitwara igihe oya kugera igihe yakinnye Ruvumbu ari mu bihano kandi iratsinze itsinde yatsinze gute wasi niwe wibuka vuba unyibutse bahuye nande yatsinze gute igihe ahabwa umutuku Ruvumbu icya kabiri polisi gukina idafite muhajiri mu kibuga apana bedi tema polisi gukina idafite umuntu bita muhajiri kugera imbere y'izamu yamara imyaka myinshi uko inatsindwa n'uwo muhajiri hari itagira imbere y'izamu kazo muri shampiyona wenda Ruvumbu niyo mpamvu ajya no muri zangora wenda bikamunanira bikamugora ariko muri shampiyona yacu ubu ngubu sinzi wenda niba wowe hari undi ubona umurusha oya ntawe ariko nyine shampiyona yacu nayo ifite urwego rwayo ifite urwego rwayo kuko gushaka numero icumi ukina uko bikwiriye uramushaka ukamubura kazo ntiyakina n'uwo muhajiri tuvuga nawe uzaho Kazu niwe uzasanga simurwa yarushye niwe nawe polisi ibi ya karindwi ayirimo urumva rero kuvuga ngo ubone mu mbaraga nkeya afite abaharara barusha Ruvumbu ntiyakina muri Simba kandi bishoboka ntiyakina muri Yanga na Singida ntibishoboka iriya shampiyona hari amakipe mato ariya mato ariko ku rwego rw'iyi shampiyona iyi shampiyona iyi Nyarugenge ikikwemeza uburyo noneho muri iseza ari no hejuru cyane barumure bitego amaze gutsinda Siriya ako kantu gasubiremo ngo ufashe shampiyona Kagera kinamo Ruvumbu yamunanira namungo Kagera ubari muri iyo ni yindi nje nyine yaravuye he iyo ni yindi nje iyo ni yindi nje shampiyona Kagera kinamo atazi gufunga baro Ruvumbu yajyamo ikamunanira ndakumenyesha ikintu anta buretse gato ndakumenyesha ikintu kimwe impamvu Kagera ikinamo ni bitego 23 yatsinze muri sezo ya Simba agendera icyo kintu iyo ugiye ukagikora iryo zina hari umuntu ugutekereza yatsinze bitego 25 muri sezo ku myaka Ruvumbu afite azi umupira Ruvumbu azi umupira ega Ruvumbu dore n'akantu ushaka kubanza gukora Ruvumbu ni na muto ni muzimu bacama none se Saido ni bazonyiza ya bacama uriya Saido namubyaye Saido kwakina muri Simba wewe vuga ngo Ruvumbu umubiri wiwe we ku gitike ntago azi donc Ruvumbu ntabashaka kuwita ngo amenye ngo ngenda bara Ruvumbu ariko umuntu bita Saido ku mibare y'imyaka Saido byaye umuntu bita Ruvumbu nta hantu bihuriye bamigi baruta Ruvumbu
nabaharuna baruta ruvumbu kazungu baramuruta ari cyo mukanya gato ari ukomoje nzako dukomerezaho twari tubyuririye kuri reyo yego tuvuga antavuga Corion Sport kurekura Ojera kumurekura dafite umusimbura suko reyo yabyifuzaga amikoro make nubwo president wa reyo avuga ngo nzarwana no kumukinya bwo mushara ariko en general reyo nayo yagize ikibazo cy'amafaranga yego ko niko kuri kandi icyo kibazo kandi ngomba kuvuga nkagakora mu nzira nabandi bantu bose batazi ibyo umupira bahubuka ari umuntu ubuka akubwira ngo rega ngo champion yacu ngo ifite amakipe menshi ngo yagira 12 champion 12 narayibonye yari hasi cyane none se nungira ngo 12 keretse nugira champion ikipe ebyiri gusa ikipe zizewe guhemba n'ebyiri nyape na police Lyon Sport ahemba neza uyu munsi kubera Jean Fidel avuyeho wabyizera Shema avuye kuri iki Kigali twabonye ibibazo byabaye. President Lyon Sport avuye guhemba byagorana. Eh dufite iki ikipe zizewe nebyi? Fidel atari muri Lyon Sport kuguhemba. Ubaze twagira champion ikipe ebyiri. Eh magambo rero usanga ngo urabona ngo urwana ni na rutoya ngo na Algeria ngo afite 16 kumva ibintu abantu bavuga. Kumva na cyerekezo. Ibibazo dufite tubasha kubishakira umuti. Ariko ntabwo igisubizo cyaba nke ya 12. Ntibishoboka. Na Tanzania bagize 12 barongera bagira 16. Zambia bafite 18, Kenya bafite 18. Hitu wakomeza rero kuri iki kibazo cya mikoro. Abana ko bigaragara ko noneho amamikoro mu makipe amwe namwe. Cyugarije amakipe ariko tutemeranya n'ikipe zo turere zifite budget iyo yizewe. Ariko mikoro yo ni mu kazu. Ariko nayo ari budget. Ariko ni make. Uyu munsi mu kazu ari budget. Ari budget ari ku buryo amafaranga aso. Ayo make byibura barayafite. Yego. Yizewe. Yego. Icyo tutemera ndo kongo bugesera maza meza ne idahema mu kibazo cya mikoro. Oya. Icyo kibazo kiri muri Kiyovu, kiri muri Rayon. Kiri abafana. Ikibe zidafashwa. Tenseri ndabona babinyandikiza. Tenseri si ya karere si jana. Tenseri atatari hiritse. Iya karere ari kujana kwijana ibyo bitubaza karere ari umukinyo wa Tenseri. Tenseri maza 3. Umukinyo wa Tenseri nyandikiye mesaje. Maza angahe? Muhazi na 3, muhazi na 3. Maza maza 3. Atatu. Nayo ni ya karere ka Rwanda. Tenseri maza 4. Ko nabonye ari abambira ko ari abiri saho. Eh muhazi? Ubwo nabiri. Nabiri. Ni ikipe z'uturere ntabwo turuva ngo kibazo cy'amikoro. Iyo simbyemera. Ikibazo cy'amikoro cyaba kuri Gorilla y'umuntu ku giti. Tenseri nabiri. Cyaba kuri Gasogi. Tenseri nayo nabiri. Ndabona abiri araguye. Tenseri nabiri. Ikibazo cy'amikoro nakemera kuri Rayo Kiyovu Gasogi na Gorilla. Usizenye yego izindi zisigaye zose zibarirwa ku turere 100%. Ntabwo uyu munsi turuvuga ngo Bugesera mazane ngo kubera ikibazo cya mikoro gutse kandi bizwe amafaranga izakoresha muri sezon ni bari miliyoni 200 bizwe muri Bugesera harimo power management Tenseri ko tubizi ko ari miliyoni 200 n'urugero yego nubwo ngo Tenseri gura abakinnyi n'imishahara ba setting abashyiraho ya buri kwezi bijyanye na budget yabo sibyo ntabwo uzavuga ngo Tenseri ngo bahembwa menshi ngo arenze ngo yo babagenera ntabwo ushoboka ikibazo navuga kingora abahizi gishobora kuba mu makipe ane gusa Rayon Sport Kiyovu nuko nayo isigaye niyo umugisha na kwijana sibyo se niyo umugisha na kwijana ubwo ikipe navuga ko arenye Gorilla Gasogi Rayon Sport na Kiyovu mumbwire ni nibagiwe namukura buriya ntitwayishyiramo niyo karere jana kwijana mukura sareri zivamo kare wewe ikibazo cyamukura twavuga ngo amafaranga igenerwa ni make yego yego nibyo nari ngiye kuvuga ho urwago rwa mukura byibura ni miliyoni 500 kazi kugira ngo mukura ibihagaze neza ngo baragikemuye yewe icyo nari baragikemuye abakinyi bari yewe niba hembwe ijana icyo nari ngiye kuvuga kuri kazungu mbonera 400 kazungu murongo arimo ndemeranwa nawe amakipe iyo turere ubone ntiyagatatse kubera ko bwabo nibo bagira power management usanga hanini bagaragara muri lokerite amerika reka mbivuge mu nzira reka mbivuge nemenye neza cyane abayobozi batwumva b'inzego za leta n'abandi batandukanye aya mafaranga impamvu mwumva mu makipe y'uturere menshi arira aba bayobozi benshi muri bo bamwe muri bo uzababona mu gihe cya rokritema bashyizemo imbaraga niho bakura icyo bita icya 10 reka mvuge ngo icya 10 cyangwa se izo njawuro muri rokritema bakibagirwa ko inyuma hari icyo bita si no kwibagirwa babikora nkana noneho uri umuyobozi mwiza wa ekipe y'akarere barakuzanye wagura abakinnyi ba make kandi beza kubera ko nta gikombe batumwe kandi ikipe igahemberwa ku gihe tugihari mu yandi magambo aya makipe y'uturere harimo ikibazo cya management iciriritse ku ruhande rumwe cya kabiri ariko mvuga ni kingi kinunganya kazungu abayobozi batwumva yabaza minisiteri n'abandi batandukanye bafite aho bahuriye nabyo bongera amafaranga bije y'uturere